Mwongeye kuramuka neza mwese abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. Tugiye kurebera hamwe andi makuru agezweho akomeje kuvugwa muri karakanya. Dr Oscar Barinda no umuvugizi wa M23 wungirije amaze gutangaza neza ko ari ikibazo gikomeye cyane kuba batari bafata umujyi wa Uvira, ndetse anagaragaza ko zimwe mu ntego zihari ari ukurebera hamwe rero uburyo bawutabara. M23 ikunze kugaragaza ndetse no kwerekana neza yuko igiye gukora ibishoboka byose kugira ngo itabare abaturage rero mu mijyi igitandukanye batari bafata, nyamara bo bahanganye bo bakagaragaza ko ibice bagenzura nta kibazo na gito kirimo, ahubwo nabo bakagaragaza ko ibice bigenzurwa n'umutwe wa M23 bikomeje kwibasirwa n'umutekano muke. Uvira iherereye hano muri Kivu y'Amajyepfo, hafi neza ku rubibe ruhuza Uburundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Niyo mpamvu cyagera bwa mbere ugomba kuhasanga abenshi mu basirikare b'Abarundi, haba ku mupaka muri uyu mujyi cyangwa se muri iki gisagara ndetse no mu nkengero zaho, kuko bafatanyije n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kwakora defense ikomeye cyane igomba gutuma babuza uyu mutwe wa M23 ibigendanye no kuba bakwinjira cyangwa se bafata iki gisagara cya Uvira. Mu minsi mike yashize hari bamwe mu baturage bavaga mu bice bigenzurwa n'umutwe wa M23 bashaka kwinjira mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi basa n'abangirwa nyuma y'uko bari bafite passport cyangwa se ibyangombwa biteweho amakashe ya M23, ibyatumye leta y'u Burundi itabemerera. Birasa naho rero n'ubundi byavuzwe cyangwa se bigakekwa ko baba ari abantu bamwe na bamwe bakorana n'umutwe wa M23, ariko Dr Oscar Barinda yashimangiye ko bazi neza ibibera muri Uvira, abagenzura Uvira, uburyo FARDC yirukanywe muri Uvira akabasigaye imbonera kure, ingabo z'u Burundi ndetse n'abazarindo akaba bakomeje gukontorora uyu mujyi. Yavuze yuko u Burundi bukwiriye kumenya yuko bugomba kubana neza n'igihugu cya Kongo, cyane cyane ibice bigenzurwa n'umutwe wa M23, ndetse anagaragaza ko bagomba kubana neza nk'abaturanyi. Anavuga yuko bamaze kugira intumwa barungika mu gihugu cy'u Burundi. Izi ntumwa zaba ari iziki? Ese zaba zigamije iki? Ibi byose nimwe mu bintu bigaragaza ko umutwe wa M23 ibice byose wamaze kugenda ufata, uko byagenda kose bigoranye yuko uyu mutwe wazabirekura. Nyamara kandi ukabona akomeje gushakisha amayeri akomeye cyane ashobora kwifashishwa mu gufata uyu mujyi wa Uvira, nubwo bigikomeje kuba ingorabahizi. Muri Warikare hongeye kuvugwa imirwano yazindukiye ikomeye cyane, aho ibitero bikomeye cyane byongeye kwibasira ibice bigenzurwa n'umutwe wa M23. Ni ibitero kugeza amagingo yangaya bikomeje kuvugwamo ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse hakiyongeramo n'abandi bagiye batandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Kugeza ubu amakuru yihuta avuga yuko General Masunzu n'itsinda ry'abasirikare be bivuga yuko ari bo bakomeje kugenda bayora urugamba, hakiyongeraho n'abandi bakomeje kugenda baraturuka by'umwihariko muri za Katanga no mu bindi bice bigiye bitandukanye mu ntara ya Chopo, mu ntara ya Ituri ndetse n'ahandi. Aba bose ni bamwe mu bashobora kuza kwifashishwa ku mirongo y'imbere muri uru rugamba. Uwahoze ayoboye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Joseph Kabila Kabange yamaze kwamburwa ubudahangarwa. Iyi nkuru nayo ibarerekeye, mbabwira yuko turaza kuyigira ko mu buryo burambuye. Munyemerere ntujye kure, fata umwanya muto hanyuma tubashe kuganira, ubashe gusobanukirwa byinshi, ubashe kumenya byinshi bigiye bitandukanye mu bikomeje kugenda bivugwa cyangwa se mu bikomeje kugenda bitangazwa muri kano kanya. Ikaze turi kwa gatanu, turi ku itariki 23 ukwezi no kwa gatanu umwaka wa 2025. Nyemerera nguhereze ikaze wowe nkurikiri hano mu Burundi, wowe unkurikiye uherereye mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu isi. Reka nkubwire ngo nyamuneka komeza kugira ibihe byiza ndetse ukomeze no kumererwa neza cyane muri rusange. Ikaze kuri mwebwe kandi mukomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe muherereye mu bindi bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu isi, abari i Burayi, abari no mu bindi bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Mwese mbifurije ibihe byiza, mbifurije kumererwa neza cyane. Shimira wamaze gukanda subscribe, nawe utarakanda subscribe igihe niki kugira ngo ubashe kuzajya ubana natwe 5 kuri 5, ndetse ubashe kuzajya ukurikira ibiganiro byacu. Ushaka gutanga igitekerezo ugakanda like ibiganiro byacu ukanabisangiza ku nshuti zawe. Ushaka kwinjira muri groupe ukaba wabasha kumenya byinshi ndetse ukabona byinshi bigendanye n'amafoto n'amavideo by'ibikomeje kugenda bivugwa n'ibibera ku mirongo y'imbere ku rugamba.
ku ruhande rwa M23 ndetse n'abashyigikiye ndetse n'abakunda ibikorwa bya M23 bakomeje kugenda bavuga bati icyama Uvira nkuko nabonye Goma nkabona nabo Bukavu n'ibindi bice bisa n'ibyo ngibyo. Nyamara ku rundi ruhande rw'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo n'abarundi muri rusange bo baragira bati icyama nkongera nkisubiza Goma ndetse nkanafata Bukavu. Iyi niyo nkundura ikomeje kugenda igaragara hano muri Kivu y'Amajyepfo, haba mu mitwe, haba mu bitekerezo, haba no ku rubuga rw'imirwano. Usanga buri ruhande rushaka kwisubizaho rwatakaje, urundi rugashaka kwigaruriraho rutari rwigarurira. Ibi nibyo byatumye Uburundi bukomeza kohereza abasirikare ku mirongo y'imbere ku rugamba. Amakuru atugera avuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umugaba mukuru w'igisirikare cy'u Burundi General Prime Niyongabo bamaze gufata ndetse no kunoza imigambi ikomeye cyane igendanye no gukomeza gucunga umutekano, cyane cyane bashyize imbaraga ku mbibi zihuza Uburundi ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse no ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda. Ibi bijyanye no kuba rero hari abasirikare benshi ngo basabwe kwegereza intwaro imipaka mu rwego rwo kugira ngo umuntu wese uzagerageza kwinjira muri uyu mupaka, cyane cyane w'umusirikare aturutse muri ibyo bice, azahure n'ibibazo bikomeye cyane, azamere nk'uhuye n'intare zishonje. Kugeza ubu ngubu rero hano muri Uvira ni muri Kivu y'Amajyepfo, ariko kandi umutwe wa M23 ukomeje kuharangamira ku buryo bukomeye cyane. Dr Oscar Yabarinda uvugira M23 mu buryo n'ubundi wungirije bwana Lawrence Kanyuka aherutse gutangaza yuko azi bibera muri Uvira, akagira ati turashaka gutabara bari Uvira. Umunyamakuru yamabaje ati niki wabwira bari Uvira? Ati bari muri Uvira turabizi barababaye, ariko kandi nibitegure ko vuba turabatabara. Ati abantu baravugaga bati ese muzagera Goma ryari? Atariko igihe kiye gisobanura ibintu, Goma byaje kurangira tuhageze, muri Uvira naho rero tuzi ko tuzahagera. Yavuze yuko baza amakuru menshi cyane bibera mu mujyi wa Uvira, avuga yuko abazanye n'ubu birukanyemo FARDC igafata ubwato hanyuma bo bagasigarana intwaro. Ubu ngubu Uvira yabikomeje kugenzurwa n'ingabo z'abarundi ndetse n'imbonera kure zahawe teni cyangwa se uniforme, ariko avuga yuko ibyo ngibyo bidashobora kubakanga. Ku rundi ruhande ariko kandi ngo mu bari muri Uvira nabo bamenyesha yuko ngo biteguye guhangana n'umutwe wa M23 byanze bikunze. Ibi biri mu bituma rero bakomeza kugenda bitabaza indege, ndetse kugeza ubu haba ku mupaka w'u Burundi ndetse ubahuza na Kongo bakaba bakomeje kugenda hagaragara indege z'intambara z'amadrone ngo zishinzwe gucunga umutekano mu rwego rwo kugira ngo atazagira igihungabanya uyu mutekano. Amakuru atugera rero avuga yuko impande zombi zikomeje kugerageza ziga n'amayira akomeye cyane y'uburyo zakwitwara neza ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko kandi ibintu bijyo gufata Uvira kakomeje kugorana ku ruhande rwa M23, ariko kandi ku ruhande rw'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo nabo bakaba bafite indi ntumbero yo kugerageza kwigarurira ndetse no gufata ibindi bice bijye bitandukanye batari bafata, nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga, cyangwa se nkuko amakuru akomeza kugenda atugera rero muri mwanya akaba akomeje kugaragaza ko uru rugamba rukomeje kugenda rufata indi ntera, ndetse benshi mu bakurikiranira hafi ibibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba bakomeje gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko igihe cyose hakomeje kugenda hagaragara ndetse hanerekanwa ibintu nk'ibi ku mirongo y'imbere ku rugamba, ngo ni bimwe mu bintu bikomeje kugenda byerekana ndetse binashimangira ubushongere ndetse n'ubukaka bukomeje kugaragara muri iyi ntambara. Ni intambara kandi ikomeje kuba haba muri Kivu y'Amajyepfo ndetse n'iy'Amajyaruguru. Nk'ubu tuvugana muri Kivu y'Amajyepfo ho ibitero bikomeye cyane ku munsi w'ejo byari byujuje iminsi 3 byibasira igice cya Minembwe nk'uko bikomeje kugenda byemezwa. Iyi Minembweho rero ni ahantu mu misozi miremire ku buryo biba bigoranye kuharwanirira gutyo gusa, ari nabyo bituma ihuriro ry'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo ryifashisha indege z'intambara, indege zitagira abapilote, ndetse kugeza amagingo aya ngaya akaba ari bwo buryo bwa mbere bukomeje kugenda bwifashishwa. Ibitero byujuje iminsi 3 ku munsi w'ejo rero nyine bitavanaho nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, ndetse kugeza ubu ngubu ibikomeje kugaragara ndetse n'ibikomeje kugenda bitangazwa byose bikaba bikomeje gushimangira yuko iyi Kivu y'Amajyepfo ishobora gukomeza
guhura n'ibibazo bikomeye cyane mu gihe n'ubundi hamaze gushyirwaho uburinzi bukomeye cyane. Hari amakuru avuga yuko ingabo z'u Burundi zikomeje guhabwa ibikoresho bikomeye cyane birimo n'ibigendanye no gucunga imipaka nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ibi byose ni bimwe mu bikomeje kugenda bishingirwaho byerekanwa ndetse binagaragaza uburyo rero intambara ishobora gukomeza gukara mu gihe muri Kivu y'Amajyepfo bamaze gufata umwanzuro wo kwirukana M23 mu bice byose yamaze gufata ndetse bakayibuza no gufata uyu mujyi wa Uvira. Ni mu gihe kandi guverineri wa Kivu y'Amajyepfo aherutse gushimangira yuko intambara ikwiye guhagarara ndetse intambara igiye guhagarara igiye no kurangira, aho yumvikanye avuga yuko intambara yamaze kugenda isa n'igera ku musozo cyane yuko yashimangiye ko bagiye gutangira operation zigendanye no kwirukana umutwe wa M23 mu bice bamaze kugenda bafata. Hagati ariko kandi ngo M23 nayo ikomeje gushakisha andi mayeri akomeye cyane ashobora kuyinjiza muri uyu mujyi wa Uvira, umujyi bafite ubwoba bwinshi yuko waba urimo ibiturika bikomeye cyane yuko ibituruka ku butaka bwa Kongo bikanyuzwa i Burundi nta handi bihingukira usibye kwinjizwa muri kino gice, akari naho bituruka bigaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye. Usibye ibyo kandi uyu mujyi urarinzwe kuko bivuga ko harimo special force ndetse n'abamudahusha mu ngabo z'Abarundi, bamwe bivuga yuko batojwe kubwabagaza hanyuma bakagenda batoza bagenzi babo. Iki gihe Burundi bwari bufite igisirikare giteye ubwoba, ariko kandi n'uyu munsi biragoye kwisukira Abarundi. Buriya abarya ku mirongo y'imbere ku rugamba bakubwira yuko Umurundi ari umuntu ubuteye ubwoba cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariyo mpamvu kugeza ubu ngubu iyi ntambara ishobora kuba yahagararira hano muri Uvira. Ku munsi w'ejo ibitero bikomeye cyane byaririwe by'umwihariko ni mu mirwano ikomeye cyane nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, yakomeje kubera mu Minembwe, ukaba wari ubaye umunsi ugira uwa gatatu, intambara idasiba aho ingabo z'u Burundi FARDC ndetse n'Abazarendo bariko baragabayo ibitero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Nkuko amakuru akomeje kugenda tugera rero, hari amajwi yakomeje kugenda agaragara ndetse na za drone zakomeje kugenda zirakora iyo mirwano ku munsi w'ejo mu Minembwe, ahasanzwe yagenzurwa n'umutwe wa M23 ufatanyije n'ingabo za Twirwaneho nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ni imirwano byamaze kwemezwa ndetse no gufatirwamo gahunda yuko bagomba kuzajya bifashishamo zimwe mu ndege z'intambara, cyane yuko izirimo nk'amadrone arizo zishobora kuba zagaba ibitero muri ibyo bice. Ibi bitero kandi bije nyuma y'uko mu minsi mike ishize bw'abaturage baturiye muri ibyo bice byo muri Kivu y'Amajyepfo bari kuvuga ko bafite ubwoba bwinshi bw'indege zikomeje kugenda zihanyura, cyane cyane izi drone mbere y'uko ziharasa zibanza kuza zigakora ibigendanye n'ubutasi, ibyo bikaza kurangira nyine n'ubundi intambara ibashije kuza. Bivugwa yuko rero ngo zibanza kuza zigakora ubutasi buremere cyane, hanyuma akaza gufatwa gahunda y'uko ziza kugaba ibitero. Ibi bitero kandi